bigarurire ibyacu satani yanyaze ibyari we ninzige byose mana ubigarure utugarurire ibyacu satani yanyaze ibyari we ninzige byose mana ubigarure Senga kwacu ho ha amahoro n'urukundo byose imano no gukiranuka agaciro no kwemerwa byose byose bigarure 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 Ntabwo tuzi igiye rwagendeye gufashanya nabyo bijyana narwo abakundaga gusenga ku mwanya wa mbere ubu nibo ba mbere mu guca abandi intege abakundaga gusenga ku mwanya wa mbere ubu nibo ba mbere mu guca abandi intege mana utwumve Garure utugarurire ibyacu satani yanyaze ibyari we ninzige byose mana ubigarure bigarure mana bigarure gusenga kwacu ho ha amahoro n'urukundo Jose Imano no gukiranuka agaciro no kwemerwa Jose Jose bigarure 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 Satani uretse kwica kwiba no kurimbura Misi y'umujura nayo irabaze kwamaze kumenya uwamunesheje yaramunesheje iyo mu butayu no ku gasongero ku rusengero inyabihanga aramunesha nimuhumure Yaratunesheje, yaramunesheje iyo mu butayu no ku gasongero ku rusengero inyabihanga aramunesha nimuhumure yaratunesheje inyabihanga aramunesha nimuhumure yaratunesheje Satani yanyaze ibyari we ninzige byose mana ubigarure utugarurire ibyacu satani yanyaze ibyari we ninzige byose mana ubigarure Senga kwacu ho ha amahoro n'urukundo byose imano no gukiranuka
agaciro no kwemerwa byose byose bigarure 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 mana bigarure.